Ingabire yewe n'uwo nombiro bigwiwe yo. Kiriya kintu gitera kimwe, ariko mubyeyi. Yo rukatitabire yewe n'uwo nombiro bigwe yewe rwagiriza n'ishyanga mawe rero. Ishyaka abantu ririmba. Yewe ishyaka bo kuririmbe we. Rukatitabire. Yewe n'uwo nombiro bigwe iyo turi mu murimbo mawe. Rukatitabire. Rukatitabire. Yego, tutaragera kuri rukatitabire, reka duhere ku njyana nyarwanda. Nyarwanda. Kubera iki ntwatwa igera ibwami, ikagera hehe hose akaba ariyo iyobora? Ese ni wa mudiho, ni rwa ruririmbo, ni amajwi? Intwatwa ni intwatwa. Wa mudiho ni amajwi. Urumva? Ni amajwi kuko Dufite ibihangano byacu, ibihangano rwose ni ibyacu, birahari kuko none se ubu nzajya mu bihangano by'abariya tutafatanyije, tutateranye, tutiganye, bishoboke? Oya. Nzatanga ibyanjye n'umuryango wanjye, mariya nabo bazatanga ibyabo. Yego, urumva biragaruka kuntu ya miryango y'Abanyarwanda yahuraga n'ubundi yahuriza hamwe, bikaba ibyishimo, bikaba byiza. Yego. Bagakora igitaramo. Igitaramo bikaba. Nigeze kumubaza inganzo, yitsa cyane ku ibumba, ariko wowe inganzo mu myumvire yawe Inganzo ruganzamahanga ni None se si inyama niyo ngerera ahangaha? Niyo ya mbere. Niyo ya mbere, ndakakubura ndetse nihite. Umuhanzi si wahoze utubwira ko uri umutezi uyobora. Iyo ugiye mu nganzo utangiye guhangaho, si mu nganzo naho ni uko wakora mu muhogo utangiye kwiyereka abantu, naho ukoze mu nganzo. Nkoze mu nganzo se? Tubwireho inganzo mu Natera akabyino.